kandi twongeye kubakomeza. Uwa kabiri ni Professor Rumiya Jean Gualbert. Yavutse mu mwaka w'1950 mu karere ka Huye, ashakana na Mukamudenge Veneranda ku itariki 9 Kanama 1975. Babyaranye abana batanu, batatu bakuru bicanwe na se muri Jenoside. Yize muri kaminuza ya Paris Sorbonne, hakuna impamyabumenyi y'ikirenga mu mateka mu mwaka w'1983. Yigisha muri kaminuza nkuru y'u Rwanda imyaka myinshi. Rumiya yari umwe mu bagize komite nyobozi ya MNLD ku rwego rw'igihugu no muri komite yayo i Butare. Yarwanyije amacakubiri ashingiye ku moko yarangwaga muri MNLD. Abonye nta mpinduka, afata ibyemezo bikomeye kandi abizi ko bitazamugwa amahoro. Tariki 14 Ugushyingo 1992, Professor Rumiya yandikiye Habyarimana asezera muri MNLD kubera impamvu z'ubuhezanguni bwayo atemeraga, ziganjemo ko MNLD yafatanyaga na CDR nk'ishyaka ryarangwaga n'irondabwoko. Rumiya yanditse ko atakomeza kuba muri MNLD irangwa n'ivanguramoko, ko kuri we byaba ari ugutatira igihango cyaranze Abahutu n'Abatutsi. Dore bimwe mu bikubiye muri iyo baruwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hashize amezi 15 MNLD ivuguruye ikorera mu gihugu kirimo amashyaka menshi. Umutima w'ishyaka ryacu ni amahoro, umwe n'amajyambere. Ntabwo ari ugushaka byanze bikunze kwihambira ku butegetsi uko byagenda kose. Ntabwo ari igihe, kandi icyo gihe ntikinagomba kubaho cyo gushyigikira inzira igana ku irondabwoko mugirana ubufatanye na CDR. Ubwo bufatanye buzatera abantu kudasobanukirwa kuva mu nzego zo hejuru kugeza mu zibanze. Umusaruro uzavamo nuko CDR na MNLD ntaho bizaba bitandukaniye. Mboneyeho kwamagana ubufatanye bwagaragajwe binyuze mu itangazo rigenewe abanyamakuru hagati y'amashyaka PADER, CDR, PARERWA, PECO na MRND. Nyakubahwa Perezida, ntimuyobewe ko muri iki gihe igihugu gikeneye ubudakemwa muri demokarasi, aho gukenera inyungu za politiki. Ndabibabwira nk'umuntu ubizi neza, jyewe wabakurikiye n'ishema ryinshi kuva muri 75. Ariko mbabajwe no kubamenyesha ko mbashubije ikarita nimero H01 y'umuyoboke wa MRND, nkaba nsezeye muri komite nyobozi ku rwego rw'igihugu no muri komite nyobozi ya MNLD ku rwego rwa prefegitura ya Butare. Nk'umuntu ukunda igihugu, nagira ngo mbibutse ko mvuka kuri mama w'umuhutukazi no kuri data w'umututsi. Umuryango wanjye umenyereye kuva kera umubano hagati y'abahutu n'abatutsi. Kubera icyubahiro mfitiye uwo mubano, sinshobora gushyigikira ishyaka rya politike rifite umwe mu bayoboke baryo urwanya ku mugaragaro ubumwe bw'abahutu n'abatutsi, kandi ari imwe mu nkingi zigize umuryango nyarwanda. Tariki 2 Ukuboza 1992, Rumiya yandikiye Leo Mugesera yamagana ubugome, urwango n'ingengabitekerezo ya Jenoside biri mu magambo Mugesera yakoresheje mu mbwirwaruhame yavugiye ku kabaya tariki 22 Ugushyingo 1992. Dore bimwe mu bikubiye muri iyo baruwa. Bwana Mugesera, maze gusoma n'akababaro kenshi inyandiko ikubiyemo amagambo wavugiye muri mitingi wayoboye ku kabaya tariki 22 1992. Ijambo rihamagarira ubwicanyi. Wowe w'umuhanga mu gusesengura inyandiko, waba warabaze mu ijambo ryawe inshuro ukoresha gukore inyito gukegeta amajosi. Inyito kandi ukayikoresha utera ubwoba abubwira ugamije kubashyushya. Ibi bintu ni ugusuzugura Abanyarwanda. Bwana Mugesera, muri iyo nyigisho yawe ya politike urahamagarira irimbura ry'ubwoko bw'Abatutsi n'abanyapolitike batari muri MNLD na CDR. Wakoresheje kandi amagambo yagaragaje ubugome bwayo mu bwicanyi bwabereye muri Kibirira, wita Abatutsi ko ari abafarasha bagomba gusubizwa muri Ethiopia banyujijwe muri Nyabarongo babanje gucibwamo ibice. Iryo jambo riteye isoni kuri demokarasi. Nshobora kumva ko umuntu yashyira amarangamutima mu kogeza no gushimagiza ishyaka rye rya politiki, ariko biranyumije kumva urwango n'ubwoko, ubwango rw'ubwoko no kutihanganirana muri politike ari byo ushyira imbere muri mitingi ya MRND. Biragayitse kubona ijambo rihamagarira ubwicanyi bushingiye ku bwoko no kutihanganirana ryarahawe amashyi muri mitingi ya MRND nta muntu n'umwe uryamaganye. Buri muntu wese arabizi neza ko uwavana ikoreshwa ry'ubwoko muri politike nta kindi kintu cyasigara uretse ubumwe bw'Abanyarwanda. Birakwiye kureka iyi ngeso mbi iri mu Banyarwanda bamwe ikoresha amoko mu nyungu za politiki. Bwana Mugesera, uzabona ko impinduka y'ibintu ntawe uzayisubiza inyuma.
wagombye kwigira ku minsi. Uzabona ko impinduka y'ibintu nta wisubiza inyuma. Uzabona ko iki gihugu gifite abantu bize bakeya ko muri urwego ari icyanyuma muri aka karere. Bityo rero kwizirika mu mwijima w'ubwoko n'ironda karere ni ukwishora mu mutego mutindi w'ifunganwa. Niyo mpamvu mbyemeje kandi nkabishyira nkabisinyira ko igikorwa cyawe cyo guhamagarira ubwicanyi ari urukozasoni kuri demokarasi, ku gihugu cy'u Rwanda no kuri perefegitura ya Gisenyi. Ngize impanuro za Rumiya nuko yabwiraga batumva ariko.